kurekura umurimo gwe bwa nyuma ya timu y'igikuterwe ya Gaddafi FC gorina ahari ubushizo bari yanyumwa bazyo etie kajeremesa kuza umpaka za Uganda Premier League wa season erkwija CEO wa Nyamityobora yagira ngo hate bategerize makumbi okubamanyisa ahanshonga ejo mu butongore. Richard Makumbo kurekura umurimo gwe nikije bwa nyuma ya timu ya Nyamityobora kore ko mutindo mbo mu mpaka zo ku Rwanda umwanya gwo kuzo muri ligue nkuru ubwetirwe ya Gaddafi na gorina harushanye mwabazyo. Good penalty kuva mvuka abanyitwanga Mark bamuchaye bwato naberanga atute team ya Gaddafi mu driving seat. Makumba bire nagamba n'ikiniga nagira ngo bakama ba teamage bakagirwaho babura kwabazana hamwe nawe mishara yabo ku marogwire buringwa niko kuzangero batetebekana zikiretire basingwa. Mbadde nsobya no kubandi bajja tukube golo 10 kubanga timu bwe banga te training ze preparing kugenda mu competition ingeno then toina kyosubira. CEO wa club ya Nyamityobora Saddam Mugalu nagira ngo tubakatunjire barahaya Makumba arukure kuri umurimo konka yahamya ku Makumba gambere bwa nyuma ya teamage kwemukira umuringero nyuma y'abazyo. Atsenguwe abino umurimo teamer kumwenda is free and there is no way we can force him. Makumbo yayanjurirwa abahagizi ba club ejo mu mwezi gwa 8 umwaka guhire akaba yaza kurekura umurimo bwa nyuma y'uruzana rwo kubanza ubwo butashashurwa konka yasharamo gugumiza mu kweza season cyakozire. Rangije mumanyidemu yo kuwangura sije naze nayo. Namanyo bwo kwera za timu nyingi kutemba kuzo muri ligue nkuru kandi na Nyamityobora kabe inemigisha yo kubasagara ko muri ligue nkuru konke cyuka cya kabiri kakizana ko babwo kubara sente niko kwendera umwanya gwa kashatu rero iyo Toro United kaba niyo yarabo. Abwa TV West ndalo Jasbya mukama.